80,000,000 kuri iyi nzu turahita tuyiguha byihuse cyane. Komeza ugubwe neza cyane. Ni GC cyangwa Gisenyi Commissioner Company ya mbere mu ntara y'Iburengerazuba igurisha amazu, ibibanza, imitungo itimukanwa muri aka karere ka Rubavu. Dufite icyicaro ku Gisenyi mu mujyi rwagati. Muravugana na Gadi, umukozi muri iyo kampani. Tuje kugurisha iyi nzu iri mu kagari ka Gikombe, ni mu murenge wa Nyakiriba, ahantu heza, ni hafi n'umuhanda muri metero 15 gusa. Mbere y'uko tubabwira ibindi bigize iyi nzu, reka tubereke ku muhanda. Yes, murabona uyu ni umuhanda ugana kuri iyi nzu twariho. Iyi nzu tugiye kubereka neza byisumbuyeho. Uyu ni umuhanda rero, dore iriya nkingi y'amatafari ahiye irakomeza hano, afataho imitabo ibiri, sinzi uko mwebwe mubyita, hano tubyita imitabo ibiri. Ni ukuvuga ngo hano n'aha nahe gukomeza. Muri make akuruye portail yayishyira hano bigakunda cyane. Murabona hariya ni ku muhanda kandi wa kaburimbo, bya bindi nababwiraga, muri metero 15 gusa kuva kuri kaburimbo kugera aha. Dore umurenge wa Nyakiriba nguyu imbere yacu. Mu gihe ugeze ku murenge wa Nyakiriba uba ugeze kuri iyi nzu. Turi kuyigurisha ku mafaranga makeya, turaza kubabwira. Karibu. Yes, mbabwira ko iyi nzu ikora ku mihanda ibiri, kandi iyi nzu ifite gate ebyiri, ushatse waparika inyuma cyangwa imbere bigakunda cyane. Nabwiye ko hano hantu hafite ubuso burenga 1000. Muri make hano hagizwe n'ibibanza birenze kimwe. Hanyuma rero iyi nzu ifite ibyumba bitanu, salon, salle à manger, inzu yose ikaba irimo amakaro ndetse na languette. Hanze tugiye kubereka ibikoni ndetse na space y'igikari cyose. Mbere y'uko tubereka inyuma, reka tubanze tubereke mu gice cyo muri salon kuri plafond. Iyi nzu ifite ibati rikomeye, ifite igisenge cyiza, kandi ni inzu yubatswe neza guhera hasi kugera hejuru, ifite amatafari ahiye hose. Karibu tubereke muri salon mu gice cyo hejuru. Yes, iki gice cya salon, impamvu tukiberetse ni ukubereka salon uko iteye hejuru, ahandi hose biba biri secret kubw'umutekano bw'umuntu uba mu nzu, si ngombwa kugaragaza ibintu biri mu nzu keretse iyo abishaka. Hanyuma rero reka dusohoke hanze mu gikari tubereke na ya gate yindi y'inyuma. Ushobora guparika imodoka inyuma cyangwa imbere bitewe n'ibyo ushaka. Ikindi nabonye iyi nzu ushobora kubaka indi nzu imbere kandi nziza bigakunda cyane mu gihe ushaka kwagura, kuko hano hantu ni hagari cyane. Iyi ni space y'inyuma yindi ku muhanda, hariya hari umwanya w'ikigega, hano hari inzu y'umukozi ndetse n'ibikoni, kandi aho hari inzira ikomeza igera aho twahereye. Reka tubereke ku wundi muhanda maze mwicare ku makuru yuzuye. Ya, murabona hano turi ku wundi muhanda kandi nawo uri nyabagendwa cyane. Rero reka tuvuge buhoro ibiciro. Iyi nzu tumaze iminsi twari turi kuyigurisha kuri 100,000,000, ariko ubu tuyigejeje kuri 80,000,000. Mu gihe unyuze muri Gisenyi Commissioner Company ya mbere ibagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, 80,000,000 kuri iyi nzu turahita tuyiguha byihuse cyane. Muduhamagare kuri 078387 55. Ibihe byiza, turabakunda cyane.